Reka nongere ngo ikazeho turi kumwe muri CMC cyangwa se Contact Music Cycle turangije Before and After duse twinjira muri Where Day ariko mbere yuko nkubwira umuhanzi uyu munsi umuhanzi twaburi irengero reka nkwibutse ko ufite icyaka wowe ushaka gusohokana n'abawe mu minsi mikuru wowe ushaka gusohokana umukunzi wawe ukuntu wabigenza nakundi ni ukunyarukira hariya muri Baron ni restaurant bar yitwa Baron Shejojo ni Gikondo ushobora kuhasanga karaoke karaoke ni kwa kundi ugenda mu DJ akagushyiriramo indirimbo hanyuma iyo ndirimbo ikaza mu buryo bw'amagambo bakaguha mikoro nawe ukaba umuhanzi w'umunsi hanyuma ukayiririmba ushobora kuhasanga shisha imeze neza cyane kabisa ukicara ukanezererwa ushobora kuhasanga muri Baron ushobora kuhasanga wifi y'ubuntu ushobora kuhasanga indi specialite bafite n'ibiryo bafite byitwa Kotalos Kotalos urabizi ukuntu bameze Kotalos ni ukuvuga iba ari chips iriho n'inyama y'inka ariko iyo nyama y'inka uburyo ibitetsemo ndayivuze ndayivuze amerwa ahita anyica cyane ushobora kuhasanga ibinyobwa byiza cyane abakobwa beza nibo baguseriva nta kundi wabigenza ni ukunyarukira hariya I Gikondo ni muri bar and resto bar yitwa Baron I Gikondo Shejojo